Turacyari kumwe namwe. Hari benshi bagiye bandika muri comment bambaza ibibazo byinshi cyane. Aka kanya ndi hano ngo mbasubize rwose. Muntu ufite ibintu wibaza byinshi ku Mukindo TV, aka kanya ndi hano ngo nkusubize. Umukindo TV ni YouTube channel mumenyereye muri benshi ko dukunda gucishaho filime, tugacishaho ibiganiro twagiye tugirana n'abantu, ariko mumaze igihe kinini mubona nta kintu gishyashya kijyaho, mwibaza se iyo channel ntabwo igikora, mwibaza niba yaba yarahagaze. Ariko nonaha Umukindo TV nje kubabwira ko Umukindo TV ari channel iri gukora, turi kumwe namwe. Tumaze igihe kinini tudakora, tudashyiraho video nshyashya, tudashyiraho ibiganiro bishyashya twagiye tugirana n'abantu, ariko nonaha ibibazo wibazaga muri make ugiye kubisubiza. Umukindo TV twahuye n'imbogamizi zituma tumara igihe tudakora, niyo mpamvu nonaha mbanje gufata aka kanya nkabanza kubasobanurira ko noneho ibintu byagiye kuri gahunda neza. Umukindo TV turi gukora filime nshyashya mwashakaga, filime za maseri mwajyaga mukurikirana ziracyahari, hari n'izindi nshyashya tubifurije gukomeza kuzikurikira. Umukindo TV ni channel ibagezaho byinshi byiza byo mwifuza, gushishikariza kuyikurikira. Ndabashimiye mwebwe mwakanze subscribe ku Mukindo TV, nawe utarakanda subscribe, kanda subscribe ku Mukindo TV ukomeze kuryoherwa na video, comedy, filime n'ibindi byose dushyira ku Mukindo. Mukindo TV turahari, turi gukora. Ndabashimiye mwese mwakurikiye iyi video, mwakoze kuyireba, ntimwibagirwe gukanda subscribe. Please turabinginze ntimwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo mukomeze mubane natwe. Nanone mwibuke gukanda share kugira ngo musangize video zacu abandi bantu bo mu zindi mpande zitandukanye. Njye mwari muri kumwe, nitwa Patrick, nakagaruka muri video y'ubutaha. Ciao ciao.